batangiye guteramo amagrenade abantu barapfa bacika amaguru mbibonesha amaso ariko gusa ndibuka ko nari niyemeje guhumiriza mvuga ngo no kureba icyo gihe kiri kumwe n'ababyeyi ariko iyo gihe batera grenade twaratatanye kuko ntago umwe yagwaga hari ndakagwa hariya kuko icyo gihe ngewe kugira ngo ndokoke naguye hasi bwa mbere noneho bateye amagrenade hejuru yanjye abo bateye amagrenade bagapfa bakangwira ari benshi ubwo bituma noneho hari jyewe izo grenade zitangeraho bamaze gutera abantu gutya amagrenade interamwe zijyamo zirati mu mihoro zirabuhiri ibikoresho byose mbese byabagaho ziracoca ubwo ariko aho narindi ntangira kumva utwana hari utwana twinshi twabanaga ubwo tukiri mu buhungiro ntangira kumva utwana turira duhamagara ababyeyi tugira gute ndwara no kuva munsi ya mirambo rero byambereye ikibazo gikomeye kugira ngo mve munsi iyo mirambo kuko yari myinshi ariko ndagerageza ndahatana mbona nyivuyemo ariko umubiri wose nanjye nari nabaye amaraso nyine wagera nta wamye ko ndi muzima ariko ugiye kubwanya nkumva ko nta gikomere mfite maze kuvamo natangiye gutekereza ababyeyi abavandimwe banjye ntangira guhamagara mu mazina ngo numve ko hari abakihumeka ndahamagara bose ndahetura ndibuka ko nahamagaye musaza wanjye wankurikiraga arambwira ati ndahari ariko bandashe mu nda icyo gihe ndabyibuka mbona ndebye ku ruhande mbona mama wanjye yapfuye munyihanganire yapfuye yari ahetse akana kacu kari ka bucurupfu cyangwa nitwa Helena Mugirasoni ndi umumama w'abana batatu ndubatse nubwo yaraje igihe kinini ariko nari mukuru ndacyabyibuka jenoside yabaye mu myaka 19 turagira ngo tuganire kandi dushimye imana yuko tukiri bazima yuko tugihumeka kandi nawe uri muzima wasigaye kugira ngo ugaragaze gukomera kw'imana watubwira noneho icyo gihe muri 94 mwebwe mwari mutuye hehe twebwe twari dutuye hano mu kagari ka Nyakabanda n'ubundi hano hepfo gato y'ahaturi niho twari turi hanyuma twebwe mbere gato ya jenoside nibwo twavuye mu rugo duhunze hari imyigaragambyo myinshi muri kano gace mbese nta mutekano wari uhari turahunga hari mu kwezi kwa kabiri duhungira kuri paruwasi ya Kicukiro tuhamara igihe kuva icyo gihe kugera munsi ku itariki eshatu twari tukiriyo tariki esheshatu ubwo jenoside yatangiraga twavuye kuri paruwasi byaba ngombwa tuva kuri paruwasi duhungira mu Leta ubwo twari tukiri kumwe n'ababyeyi bacu twese kuko muri Leta hari ingabo za minuwari dutekereza ko tubona umutekano niko twatekerezaga ariko siko byagenze tuhamara iminsi ntibuka neza niba ari itatu cyangwa ine muri Leta gutyo noneho ku itariki ya 11 rero nyirizina nibwo ingabo za minuwari twatangiye kubona zirimo zizinga ibintu tubona ko biteguye kugenda ndetse mu masaha yo mu masaha saba tubona batangiye gupakira amamodoka hanyuma
baragenda ubwo twari tumaze kubona ko nta mutekano tugifite tutangira gukwira imishwaro yego tukwira imishwaro turamanuka tugaruka ntabagaruka mu rugo ako tugeze muri iki gishanga cya hano hasi dusanga ruguru abasirikare badutanga tanze bibanga ngo dukomeze yasona tibe tugeze na tibe rero dusanga nyine hari abasirikare batwicazaho mu gihe bagishakisha uko bigenda n'iki baratubwira ngo dukomeze tuzamuke tujye Nyanza tuzamuka rero muhanda wasona tibe ubwo mwari nkuruguye gatoya ubwo mwari nk'abantu bangaho icyo gihe twarakomeje rero ubwo twarazamutse turagotwa tugotwa n'abantu bafite intwaro za gakondo tugotwa n'abasirikare impande n'impande ni ukuvuga intera hamwe yego tuzamuka dutyo tuzamuka bagenda bica abantu rusorongo kugeza ubwo tugeze Nyanza nyine aho bari bateganyije tugeze Nyanza rero ubwo bari barangije gutegura uko bari butwice twari abantu benshi bagera nko 13 tukari abantu benshi cyane ubwo ngubwo tuhageze baravuga ati mwicare hariya munsi y'urwibutso nyine mu muhanda hagati nibwo ko hari n'ahantu hari akazu k'amazi ku muhanda ujya kwirebero yego twicara aho ngaho bamwe bashaka gusohoka barasota kugira ngo mbese umuntu yirwaneho ariko ntabwo byari byoroshye kuko twari tugoswe impande zose gutya turi hagati icyo gihe byari bikomeye cyane batangira kutujugunyamo za grenade babanje kutujugunyamo za grenade kugira ngo intaramwe zo nuko zitujyamo nyine nta kuzirwana cyangwa nta kuzikwepa mbese tutabacika ariko bitabujije ko hari bamwe bagiye bacika babasore bariruka gutya babanyura mu myanya intoki bake ariko bake bashoboka ubwo rero twe twagomye aho twari tukiri kumwe n'ababyeyi kuko waragufatanye n'uwawe kugira ngo mutaza gutana ariko icyo gihe batangiye guteramo amagrenade abantu barapfa bacika amaguru mbese ubwo namwe murabyumva mbibonesha amaso ariko gusa ndibuka ko nari niyemeje guhumiriza mvuga ngo no kureba icyo gihe wari ukiri kumwe n'ababyeyi ariko iyo gihe batera grenade twaratatanye kuko ntabwo umwe yagwaga hari undi akagwa hariya kuko icyo gihe ngewe kugira ngo ndokoke naguye hasi bwa mbere noneho bateye amagrenade hejuru yanjye abo bateye amagrenade bagapfa bakangwira bangwira ari benshi ubwo bituma noneho hari jyewe izo grenade zitangeraho bamaze gutera abantu gutya amagrenade interamwe zijyamo ziratema imihoro zirabuhiri ibikoresho byose mbese byabagaho ziracoca ubwo ariko aho nari ndi narabyumvaga n'amatwi yanjye icyo gihe nari munsi y'imirambo ariko ibikorwa byose narabyumvaga ko amatwi yari kiri mazima gusa ntegereje numvaga gupfa narangije kubyakira byanze bikunze numvaga bari kugenda bakuraho wenda imirambo bakangeraho nanjye ariko numvaga mu by'ukuri narangije kubyakira ko ari urupfu nta kindi munsi y'iyo mirambo ubwo nagumyemo mu gihe cyose bamaze bica bahereye saa kumi mu masaha kumi kugera nka saa tatu z'ijoro barimo bagenda bahorahoza aho babona batarapfa neza ibyo byose narabyumvaga ndi munsi y'iyo mirambo bamaze kurangiza uko byo babaga bavuga bigamba iki ndabyumva numva baragiye uko bigambaga bavugaga kuki ndibuka ko bavugaga ati noneho turabarangije dushobora kujya kuruhuka tuzagaruka ejo turebe batafuye neza duhorahoze yego ubwo rero numvise bagiye nari nzi ko ari yegenyine mu by'ukuri usigaye uri muzima numva kuko numvaga nkiri muzima ariko mu by'ukuri harimo n'abandi bagiye bavamo ntangira kumva utwana hari utwana twinshi twabanaga ubwo tukiri mu buhungiro ntangira kumva utwana turira duhamagara ababyeyi tugira gute ndwara no kuva munsi ya mirambo rero byambereye ikibazo gikomeye kugira ngo mve munsi y'imirambo kuko yari myinshi ariko ndagerageza ndahatana
mbona nyivuyemo ariko umubiri wose nanye nabaye maraso nyine nta wagira nta wamye ko ndi muzima ariko giye kubganya nkumva ko ntagiye kwamere mfite maze kuvamo natangiye gutekereza ababyeyi abavandimwe banjye ntangira guhamagara mu mazina ngo numve ko hari abakihumeka ndahamagara bose ndahetura ndibuka ko nahamagaye musaza wanjye wankurikiraga арамбвira ati ndahari ariko bandashe mu nda ati reba niba hari abandi bantu bakiri bazima ati murebe ko muhunga icyo gihe ndabyibuka mbona ndebye ku ruhande mbona mama wanjye yapfuye munyihanganire yapfuye yari ahetse akana kacu kari ka bucurubwo cyangwa simbizi niba yari akibyara ka gakobwa kari gafite imyaka ine noneho mbona akana gahita kamamagara kari kazima yari yagahetse nyine yakomeje urumva icyo gihe warahika ngo gakomeza ngwana no kujijura umujishi gakuramo noneho ndagaheka nanjye icyo gihe nagerageje kuhatinda kugira ngo ndebe abantu bose nzi baba bakihumeka ariko abenshi nabonye twari utwana dutoya niba ko hari harimo n'akana karimo n'aka Damascene gato cyane gafite nk'imyaka nk'ibiri kari gato iwabo utwo twana twose mbonamo n'abandi mama bari bakiri bazima turabafata tugenda tudufata umwe afata tubiri ugaheka ugafata utundi mu ntoki twari kumwe n'umugabo aratubwira ati muze tuve muri iyi mirambo tubare bugaruke natwe bahatwicire turangira turarongotana turagenda tunyura ahantu bita ngo mu manga ushobora kuba ari za gahanga hari tutazi iyo tujya ariko dushaka kugaruka mu rugo turara tugenda turagenda icyo gicuku cyose ndibuka ko twari kumwe n'abahungu b'abasore nka babiri n'umugabo witwa Karasira wa hano Kicukiro turakomeza turaza n'umugore we icyo gihe nari mfite utwana twinshi harimo dusazwanye twa data wacu ba data bacu nari mbasize aho ariko harimo abagihorogoma ariko mba nta bundi bufasha nabaha barambwira nabo bati reba ukuntu ujyana aba bana bakiri bazima murebe aho mujye mugende muve hano mushaka ukuntu mwishahisha tiwenda muzabaho nuko ubwo rero turagenda icyo gihe ababyeyi be bari bapfuye ku ikubitiro ari papa wa Damascene nzamuye ari papa wacu twaga Kagabo ba mama bacu bari barangije byo mirambo nari narangije kuyibona turaza muri icyo gicuku turara tugenda turorongotana tuvuga turagaruka mu rugo ibyago birakomeza tugarutse bumaze gucya twari tugeze hafi mu Kagarama ruguru gutyo tumanuka turongera dukubitana n'interahamwe icyo gihe nibwo mvuga ngo nyuma yo kurokoka tumanutse tuvuga ngo twongere duhunge nyine mu rukera turongera duhura nazo nyinshi koko ziratwicaza nyine ubwo urumva ntibukeye ariko itariki zirindwi ubwo oya cumi n'ebyiri tugeze aho noneho dukubita niho hamwe zifite amacumu zifite ibintu byose bo ntekereza abana mfite mu ntoki ntekereza uwo mpetse numva icyo gihe nibwo nagize ubwoba kurusha uko nari i Nyanza narabuze ntibyibuze twigumira i Nyanza wenda baba turashe ariko bagiye kutwicisha amacumu nkareba ibintu ugiye kutwicisha nkareba abana nkumva agahinda karangije pe ariko mbwira abana nimwihangana none tugiye gupfa birarangiye
nimwihangane. Baranabonye bari bamaze kumenya hari intambara baraceceka nta wakomaga. Tubayeho duhagaze aho batwicaje nko ku mugongozi barahamagaranye mu gihe batubaza ngo muvuye he turabasobanurira ngo ibicitse ngo aba bantu ngo b'inyanza ngo niho bivuye batuti niho tuvuye ariko ubwo ku bw'amahirwe abasirikare b'inkotanyi bari barimo bazamuka bajya gufata irebero bari batubonye bari hafi yacu mu gihe batugose basigana aho bajya kutwicira ese tubasubize muri eto ese tubajya subize inyanza ese tubirabicira he mbese bagisigana aho ari butwicire tugiye kubona tubona umusirikare umwe arasimbutse atuguyemo izo nteramwe zari ziri kumwe n'umusirikare wo kwa Habyarimana nyine wa kera abafashe abahagarikiye ahita ubu inkotanyi ahita inkotanyi irazihita imurasa imwambura imbunda interamwe zirukanka gutyo tuba dukize gutyo twarokotse gutyo ariko ni birebire ni inzira ndende turongera turazamuka tuzamukana n'izo nkotanyi zo gufata irebero baratubaza turasobanurira ati mujye kutwereka ababiciye tujyayo tugeze dusanga hariyo interamwe zagarutse guhorahoza ko zavugaga zibonye inkotanyi ziriruka ariko nyine inkotanyi zinjiramo bati murebe abagihumeka tubazamukane mugire vuba vuba wumvaga twariyanze wumva nta utagitinya gupfa twamazemo iminsi nk'ingahe nk'itatu umunsi wa kane nibwo inkotanyi zongeye noneho ziradusanga urumva zari zivuye ku irebero zisatira zigana babandi zabiruka zirongera zituvanamo batujyana ku irebero baradufasha baratwondora ariko ubwo urumva baraharwaniraga turamanuka baratujyana hashize iminsi nk'ibiri hazaga ibikatiyushi ibibombe binini cyane baratujyana baratumanura bakora uko bashoboye kose byari ibintu bitoroshye mu masasu turamanuka batujyana ku gishushu tuhamara igihe runaka naho badufasha batwitaho naho nta mutekano uhari nibwo bashaka uburyo batujyana ikabuye twagiyeyo n'amaguru kereka bari barwaye niho bagendaga bashyira mu mamodoka ikabuye turahabaye tubonye ibyo kurya tubayeho batuvanye ikabuye noneho batujyanye ibyumba mu mujyi niho twaruhukiye turahumeka ubwo rero ngurwo urugendo rwanjye ko rwagenze rwose nishimira yuko abarokotsemo twagerageje kunga ubumwe turashyigikirana icyo rero nacyo nifuriza n'abandi bahuye n'ibibazo nk'ibyo ngibyo ni ukudaranwa n'agahinda kuko jyewe kugeza ubu mba numva nkomeye ni nacyo nifuriza abandi nagize amahirwe yo kumenya ijambo ry'imana mfite ibyiringiro ijambo ry'imana nararimenye menya yuko abantu bapfuye bazazuka birankomeza icyo rero nicyo nifuriza n'abandi bamenye yuko nubwo twabuze abantu tukabura ababyeyi tukabura inshuti tukabura abavandimwe ariko ntabwo byarangiye imana nayo ibyabaye birayibabaza kandi namenye yuko nta n'uruhare bifitemo ibyabaye byose nta muntu mbishinja kuko naje kumenya ko iyi si muri Yohana wa mbere igice cya gatanu umurongo wa 19 hagaragaza ko iyi si yose iri mu maboko y'umubi uwo mubi nta wundi ni satani ubwo rero satani niwe wakoze ibi byose niwe wayoboye abantu bakoze ibi byose ni nayo mpamvu kugeza iyi saha hari abatwiciye ababyeyi hari abatwiciye imiryango kuri iyi saha jye narangije kubababarira ahubwo icyo mbasabira ni ukumenya ukuri bakamenya ko ubuzima ari impano y'Imana bakabwubaha ikindi kandi abahemukiwe natwe twese twapfushije tukagira ibyiringiro by'umuzuko Yohana igice cya 5:28-29 hagaragaza ko Yesu Kristo igihe kimwe azavuga abari mu bituro bose bakavamo ibyo rero ni ibyiringiro bidukomeza
ntiducike intege ntiduhahamuke ngo twumve ko turi twenyine twa abantu badushizeho ahubwo tuzirikane ko Imana yo mu ijuru yaturemye idukunda abo bantu twabuze tuzongera tukababona tugira ibyo byiringiro kandi tubisangize n'abandi twe gucika intege abantu bose muri rusange numva nabaha ubuhamya bugira buti twese turi bamwe twaremwe n'Imana imwe twese dusenyera umugozi umwe twese dukundane twitaneho buri wese yite ku byimbo bya mugenzi we ibyo bizatuma turwanya ikibi Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa Duhe imbaraga dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire